Konsa gusa bisobanura kutagira ikindi uha umwana mu mezi 6 ya mbere usibye amashereka yonyine. Dore ingaruka mbi ku mwana wagaburiwe mbere y'amezi 6. Nguhaye ikaze kuri Rama Family, niho nkubwira ibintu byose bijyanye n'ubuzima, kandi nkwifurije kugira ubuzima buzira umuze ndetse n'abagukomokaho bose bakagira amagara mazima. Uyu munsi nshatse ko tuganira ku ngaruka ziboneka ku bana bagaburiwe mu mezi 6 ya mbere, aho uzabona itandukaniro hagati y'umwana wagaburiwe mu mezi 6 n'umwana wonkejwe amezi 6 nta kindi agaburiwe. Ikaze kuri Rama Family. Niba warakoze subscribe ndagushimiye. Amashereka atanga intungamubiri zihagije kandi agatanga amazi ahagije umwana wawe akeneye mu mezi 6 ya mbere. Konsa gusa mu gihe cy'amezi 6 ya mbere birinda umwana wawe indwara nyinshi, ariko cyane cyane indwara y'impiswi n'indwara zifata imyanya y'ubuhumekero. Kuvangira umwana bivuga kumuha amashereka n'ibindi binyobwa, ibiryo byo mu nganda by'abana, amata cyangwa amazi. Burya n'amazi ari mu bivangira abana. Kuvangira umwana kandi bishobora kumutera uburwayi butandukanye nk'impiswi, umusonga n'indwara z'imirire mibi. Nabyo wari ubizi? Kuvangira umwana mbere y'amezi 6 bishobora kumwangiriza igifu, bimugabanyiriza ubudahangarwa mu kurwanya indwara butangwa no konsa gusa, ndetse n'izindi nyungu zitangwa n'amashereka. Kora ibyangombwa byose bituma umwana akubona, yumva ijwi ryawe, akumva no ku mubiri ndetse akagukoraho. Mwenyurana nawe kandi usekane n'umwana wawe, umuvugishe kandi usubire mu byo avuga cyangwa akora. Niyo mpamvu Imana yahaye abagore kuvuga amagambo menshi. Uriya mwana ibyo avuga ugomba kubisubiramo. Shishikariza umwana wawe gukina unyuze imbere y'amaso ye ibintu bifite amabara kugira ngo abibone, anagerageze rega no kubikoraho. Ushobora no gukoresha igikoresho kijegera cyangwa akaziga kaziritse ku mugozi ukawunyuza imbere y'amaso ye. Ibyo byose uba uri kugira ngo umwigishe gukina akiri ku ibere. Ibindi wamenya ni uko niba bigaragara ko umwana wawe ashobora kuba afite ingorane mu gutamira ibere cyangwa kumira, gerageza ubundi buryo bwo kumufata umwonsa, nko kumufata amaguru ari munsi y'ukwaha kwawe agushyigikire n'ukuboko, cyangwa se umufatire munsi y'ukwaha. Mujyane kandi ku kigo nderabuzima bamusuzume. Hari abana baba bafite ingorane mu gutamira ibere bitewe n'uko ururimi rwabo rugobwe n'akantu gato, bashobora no gukata, murabizi. Hari abandi bana ariko bo bafite ubumuga bukomeye bubabuza rwose konka. Abana bafite ingorane mu kurya bashobora kugwa mu mirire mibi byihuse, bityo ni ngombwa ko bakurikiranwa na muganga. Ndagushimiye wowe wankurikiye kuri Rama Family, kandi nizere ko wakoze subscribe n'ibiganiro bisangiza abandi babyeyi kugira ngo barusheho kunguka ubumenyi. Nkwifurije ihirwe.